Muraho neza nshuti zacu, reka twongere tubahe ikaze kuri YouTube channel yanyu ndetse ari n'iyacu, Ubumenyi Buzima TV. Uno munsi tugiye kurebera hamwe umwandiko witwa Impyisi na Ruhaya. Ariko niba uri mushya kuri YouTube channel, kora subscribe, like, share na comment, ubundi udutize iminota ya 2, 3 cyangwa 4 itarenze kugira ngo tubane muri iki kiganiro. Reka dutangire. Impyisi na Ruhaya. Kera amapfa yarateye, izuba riracana, ibyatsi n'ibiti biruma biragwengera, ibitungwa bibura icyo birya, ibintu biradogera, abantu bakajya guhaha aho imvura yagwaga. Hakabaho ihene ikitwa Ruhaya. Ibwira izindi hene zose iti: "Nimuze tujye guhahira muri ririya shyamba rigwamo imvura, turishe ubwatsi, amapfa nashira tuzagaruka." Ihene zose ziti: "Nuko ejo tuzagenda." Ruhaya iti: "Nyamuna murakomeza umugambi, ejo muzinduke." Buracya ihene zose zirakorana ziragenda, ishyamba zirarimena. Bigejeje ni munsi imvura iragwa, ihene zijya gushaka aho zugama. Zibona isenga, ari rwo rutare impyisi yabagamo, ariko ihene ntizibimenye. Ruhaya izijya imbere. Impyisi izibonye iti: "Murakaza neza, mboga zizanye." Ihene zose ziguma zirugama, ariko zifite ubwoba. Impyisi ibonye Ruhaya yuza, irayibaza iti: "Ese urarya uduki?" Ruhaya iti: "Ndarya utungucenge." Impyisi iti: "Mpa nanjye numva." Ruhaya iti: "Henga ngutumirize bakuzanire." Nuko Ruhaya ireba mu mashashi y'ihene iti: "Bana banjye, mwumve icyo ngiye kubatuma. Ndashaka ko mujya guca umuti wa mperezayo." Ziragenda zirahera. Haca umwanya munini, Ruhaya ibwira impyisi iti: "Urabizi natumye abana b'ibizeze, henga nohereze izindi zijye kukuzanira utwungucenge." Ikurebera ihene z'amariza, irazibwira iti: "Nimugende mujye kunzanira umuti wa mperezayo." Ziragenda nazo zirahera. Impyisi irategereza ihebye, ibwira Ruhaya iti: "Ohereza izindi, za zindi zatinze." Ruhaya yari izi ko impyisi ishaka kurya abana bayo na za nyina, niko kuyibwira iti: "Henga nohereza izari zisigaye ndora, ubanza izagiye mbere imvura yazishe." Ibwira ihene z'amajigija iti: "Nimuze mbatume." Ihene ziza zose, irazibwira iti: "Nimugende namwe muncire umuti wa mperezayo." Ziragenda zigumayo. Ruhaya imara umwanya iti: "Ewe, ngiye kurora aho imvura igeze, maze nzihamagare zize zatinze." Impyisi iti: "Genda uzihamagare, ariko nuzibura ndakurya nta kabuza." Ruhaya iragenda yihamagaza ubusa, ibura icyayitaba. Yigira hirya irahamagara, irakomeza iragenda, aho bigeze irashibura iriruka. Impyisi biyanga mu nda, ihubuka mu isenga, ibona Ruhaya irashubera hakurya. Impyisi ishyira nzira, amaguru yabangira ingata, reka si ukwiruka, iraca ibiti n'amabuye. Ruhaya iza gukebuka inyuma uko yakabikenze, ibona Warupyisi irabutabuta mu nyuma zayo, ikuramo nayo, ikuramo nayo. Impyisi irayibwira iti: "Ntunsiga uranjwa." Biriruka bimara imisozi, iti: "Genda shahu, umpenze, ubwo ntuzongera kumpenda ubundi. Habe ku manywa nkurye, habe mu gitondo nkurye, turi kumwe na burya bwa ryari." Ruhaya nayo iti: "Cyaza amenyo urarya Ruhaya." Impyisi irataha, igenda ifite umujinya, irakarira Ruhaya. Uko yibutse ibya Ruhaya, igakubita agatoki ku kandi, itinda mu isenga ryayo. Igeze aho iti: "Ngiye kureba Ruhaya." Iza mu gitondo cya kare, igera mu ngo z'abantu igihe agasusuruko kamaze gukwira, maze isanga Ruhaya iziritse ku misoto y'ikigega. Iravuga iti: "Si njye wagushyikira? Mbega noneho Ruhaya, ko nkwifatiye, urankizwa n'iki? Urambeshya iki kandi urabigenza ute?" Ruhaya iti: "Uramaze undye uko ushaka, nta mbabazi nkusaba." Impyisi iti: "Ongera umbeshye, ongera umpende ubwenge nka mbere shahu we." Ruhaya iti: "Noneho wanyishyikiriye, sinjya kureba ngo mbeshye, uranyica nta kabuza, ibyo ndabiruzi. Ariko rero wanyica wagira, ureke tubanze twivuge, niko abashaka kwicana bose babigenza." Impyisi iti: "Ibyo nabyo, ngaho ivuge, nurangiza nkwica." Ruhaya iti: "Nimara kwivuga wowe ntiwivuge se?" Impyisi iti: "Wakwivuga ugiye gupfa, nkanswe njyewe ugiye kukwica." Maze Ruhaya irivuga: "Pfuuu, he he!" Impyisi iti: "Reka nanjye nivuge rero." Abahinzi barumva, baza biruka, basanga itararangiza nayo kwivuga, bayita hagati, bayivuza amahiri n'imihoro, impyisi ipfa ityo. Sinjye wahera hahera umugani. Mwakoze kubona natwe kugera ku musozi w'iki kiganiro kuri YouTube channel yacu ari niyanyu Ubumenyi Buzima TV. Niba tugiranye hano, kora subscribe, like, share na comment, ubundi YouTube channel yacu ikomeze gutera imbere. Mwakoze cyane, ibiganiro hano nakagaruka. Bye bye.